Yesu ashimwe amazina yanjye ni Pasiteri Isaie Ndayizeye shima Imana yongeye kumpa uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana kandi mbaje kubasuhuza nongera kubifuriza umugisha w'Imana no kurindwa n'Imana uyu mugoroba nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana riri mu bwiriza bice 11 tuhahera ku murongo wa mbere kanditse ngo nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kuko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi ubigabanye barindwi ndetse n'umunani kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyari byo murongo wa gatatu iyo ibicu byuzuyemo n'imvura biyisandaza ku isi kandi igiti iyo kiguye cyerekeye kusi cyangwa ikasikasi aho kiguye nto kiguma murongo wa kane uhora yitegereza umuyaga ntabiba kandi uhora areba ibicu ntasarura Imana ishimwe cyane uhora yitegereza umuyaga ntabiba kandi uhora areba ibicu ntasarura Yesu ashimwe cyane uyu mugoroba nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana rivuga ko dukwiye gukura amaso ku miyaga no ku bicu byatubuza gukorera Imana ahubwo tukayahanga Kristo ufite ubutware ku muyaga ubasha guhagarika imiyaga yariyo yose iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bice 8 uhere ku murongo 23 ukageza ku murongo 28 uhasanga inkuru igihe kimwe Yesu ari kumwe n'abigishwa bari mu bwato batungurwa n'umuyaga uzuba turutse imbere bagira ubwoba bagataka aho iyo usomye bakuvuga ngo Yesu we ngo yari asinziriye batangira gutaka baramukangura icyo nshaka kugarukaho ni uburyo Yesu avuze ijambo rimwe abwiye wa muyaga we ngo tuza wa muyaga wagatuje aha ndi kwibutsa ko Yesu afite ubutware ku muyaga uwo ari wo wose avuze ijambo rimwe abasha kuwucecekesha ariko twebwe icyo dufite ni ukumwiringira ni ukumuhanga amaso ntiturebe imiyaga cyangwa ngo dutumbire imiyaga kubera ko imiyaga y'igihe cyose ibasha kuza nk'uko twasomye mu mubwiriza ni uko uhora yitegereje uhora ahanze amaso imiyaga ntabwo biba uhora byitegereje abireba ntabwo biba ntabwo ibitekerezo bye amaso ye nahahora ayahanze ariko uyu mugoroba ndifuza ko tutaba abantu bakomeza guhanga amaso ku miyaga hano umuyaga ndi kugeranya n'ikintu cyacyo cyose kibasha kuza kikubuza gukomeza urugendo kikubuza gukomeza gukorera Imana iyo usomye hari muri Matayo ubona kure ya muyaga waruje ubaturutse imbere umuyaga ushobora kuturutse imbere ni umuyaga uje kubahagarika ni umuyaga ushaka kubadakomeza urugendo muri iyi minsi ya none hari imiyaga myinshi tugenda duhura nayo ariko abantu bose ari cyo basangiye umunsi iki cyorezo duhanganye nacyo gihuriye mu bintu byinshi bitandukanye bibasha gutuma abantu badakomeza gukorera Imana badakomeza kwitanga mu buryo butandukanye hagantu batandukanye Sawuma yagiye yandika avuga ngo hari igihe cyo gukora ikindi gihe cyo gukora iki hari igihe cyo guseka igihe kitari cyo guseka igihe cyo kwibaga n'icyo gusarura ariko wakibaza ngo ni ikihe gihe cyo kuba umwigishwa wa Yesu ni ikihe gihe cyo kubireka ni ikihe gihe cyo kubigabanya cyangwa se ni ikihe gihe cyo kuba umukristo cyo kuba umuntu usa na Yesu ariko se hari igihe kuko cyo kubireka ku buryo umuntu yashaka kureba umuntu usa na Yesu ntamubone ko asa na Yesu bitewe n'igihe ese ni ikihe gihe cyo kwera imbuto ariko ni ikihe gihe se wareka kwera imbuto urebye nta gihe dufite abantu bakiriye Yesu cyo kureka kuba bigishwa igihe cyose dukwiye gusa nawe cyo kureka kuba cyo kuba abigishwa ba Kristo cyo kureka kuba ba Kristo nta n'igihe dufite cyo kureka kwera imbuto nubwo haba hari imiyaga imeze gute nubwo haba hari impamvu runaka ziri kutubuza mbese ni ikihe gihe cyo kukubuza gukorera Imana cyo kubuza gukora ibyo wahamagariwe nta gihe kiriho iyo usomye muri Mariko ibice 11 umurongo wa 12 kugeza ku 14 uhasanga indi nkuru ni igihe Yesu yajyaga kureba imbuto ku giti cy'umutini ahageze ngo
yitegereje cya giti ngo bona gifitiye babigusa ariko agishaka himbuto ntiyazibona zambuto ntiyazibona ngo arakivuma ariko yusomyeho ngaho bakakubwira ngo ntabwo cyari gihe cyo kwera kw'imitini ikintu gikomeye nabonye muri uyu mugani w'iki giti Yesu yavumye nuko nta gihe dufite kitari cyo kwera imbuto yewe nta gihe dufite kitari cyo gukorera Imana Yesu adufashe cyane nta gihe dufite kitari cyo gukorera Imana nta gihe dufite kitari cyo kwera imbuto imiyaga yabi hari iyariyo yose dukwiye kwikuraho amaso tukayahanga kuri Yesu kuko afite ubutware afite n'ubushobozi ku miyaga no ku bintu byabyo byose Satani azana imiyaga mu buryo butandukanye yayizana mu muryango wawe yayizana mu buzima bwawe yayizana mu byo wiga mu byo ukora mu umunsi ku wundi mu buryo butandukanye uyu munsi abantu benshi bari kuvuga iki cyorezo cya COVID-19 ariko na mbere yuko kiza ntabwo isi yaritekanye yewe na nyuma yacyo nikirangira ntabwo imiyaga izavuga kuza ariko icyo dukwiye kumenya nuko igihe cyari cyo cyose muri situation iyo yose mu byo duhuye nabyo byose dukwiye gukomeza kwera imbuto dukwiye gukomeza gukiranukira Imana dukwiye gukomeza gukora imirimo yose twahawe ituganisha mu bwami bw'Imana Yesu ashimwe cyane yusomye muri Mariko bica 25 umurongo wa 14 kugeza kuri 30 nusanga uriya mugani Yesu nabwo yaciye w'igisonga cyahaye abagaragu italanto zitandukanye italanto ngo umwe muheshanu ndamuheshatu mu buryo butandukanye bijyanye n'uburyo abonaga wese afite ubwe bushobozi ngamaze kuzibaha ngaragenda buri wese yarahamagariwe kugira uwo mutima kugira umutwaro wo kumva ko italanto yasigiwe na shebuja akwiye kuyikoresha muri iyo nkuru yabwa mu minsi myinshi ishize ngo shebuja ngaragarukaje kubagana nabo asanga hari abazikoresheje neza arabashimira Yesu ashimwe cyane ariko ngasangamo ngo nuwayifashe arayibika ntiyayikoresha umwami Yesu adufashe iki gihe cyangwa n'ibindi byose uhura nabyo ntibikubera impamvu yatuma italanto Imana yaguhaye iyo ari yo yose yo kumukoreshereza wayibika wayireka uyu mwanya ndumva nakubaza ngo wahawe iyihe italanto yo gukoreshereza Imana hari abahaye italanto yo kwigisha abana batoya muri za Sunday school ihaga bahaye zo gutoza ababyeyi uburyo bakita ku bana babo bagira abana hari ibyo twahaye byinshi bitandukanye uyu mugoroba ndumva nshakongera kukwibutsa ngo iyo talanto wahawe yigenze yikoreshe neza ibaze ese uko ko ndi gukora ntabwo ndi kureba umuyaga sindi kuvuga ngo ibi nibirangira tuzakora nzakwera Imana ibi nibirangira nzakora ibi nibi ariko se uyu munsi ho uri gukora gute Yesu adufashe cyane ibyo ukwiye kwibaza ha bintu bitatu kwiye kwibaza kimwe ni kijyanye no kumenya gukorera mu gihe ufite mu gihe urimo mu gihe kimiyaga mu gihe cy'ibyo bintu biri kukubuza gukora ukwiye kwibaza atari ko ubwo igihe kimeze gutya ubwo hari imiyaga nakora gute nakora iki iyi talanto nahawe ni nabigenza gute ngo sinyicukurire sinyihishe sinyibiki ahubwo igakomeza gukora igakomeza kugira umumaro wayo igakomeza kugira agaciro kayo kwibaza ngo nakora gute mu gihe nk'iki nta gice guposing kwibaza kugira ibyo bitekerezo bishaka kumenya uburyo wakora Imana kandi ukayikorera mu gihe ufite mu gihe urimo na resources ufite ibyo Imana ikomeza kuguha kubera ko Imana ntizakubaza ikitaguhaye Imana izakubaza ibyo yaguhaye Yesu ashimwe cyane Imana ntizakubaza ibyo itaguhaye ubwo izakubaza ibyo yaguhaye wayikoresheje gute ibyo bya butunzi ubwo iguhereza ntabwo izakubaza kuki utafashije abakene ngo bahereze ibi nibi bingana gutya kandi ntabije wabufite nawe ugukwiye gufashwa ukwiye kugaburirwa ariko niba hari ibyo yaguhaye Imana izakubaza ko wabufite abantu hafi ukeneye kugaburira ese warabikoze imirimo dukora mu nzu y'Imana ibyo kwitanga dufasha abandi ibyo mu bikorwa bitandukanye bya buri munsi dukora Imana izakubaza ishingiye ku byo yaguhaye ni byiza kukwiye kwibaza umunsi wa none ese ubu koko ndacyahagaze mu mwanya wo gukora ibyo Imana yampaye hari ikintu nagiye nkunda kumva muri iyi minsi mu bigo bitandukanye bakavuga ati rero ntabwo turi kujya muri za biro gukora reka akazi ntikahagaze abantu ntibashakisha uburyo bakoresha ikoranabuhanga ntibashakisha uburyo bakomeza gukora imirimo kandi bakayikora muri situasiyo turimo mbega abantu ntibahagaze ahubwo bakomeje gushaka muri ibi bihe turimo ni buryo ki twakomeza gukora imirimo yacu
ariko ikibabaje nuko abakozi b'Imana hari abantu b'Imana arabahamagawe iyo mvuze abakozi b'Imana ndavuga umuntu wese wumva ko Imana yamukishije kuko iyo tumaze kwizera Yesu Kristo aduha n'ibyo gukora aduha ibyo gukora nawe hari icyo yaguhaye ariko si umunsi wa none Yesu aje akagusanga akakubaza ngo uri gukora iki fite impungenge ko yasanga wowe uri kwitegereza imiyaga uri kwitekereza ibazo biriho ibintu bitandukanye ibyo bikurangaje noneho ntiwibaze ngayiko mu gihe ubwo bimeze bitya ni gute ndi gukwera Imana icyo nkwifuriza icyo nakifuriza bwitsinda ryose uyu munsi buri muntu wese mu muhamagara Imana yamuhaye nukwibaza ngo ese uyu munsi nakwera Imana gute bijyanye n'ibi bihe ariko impano yanjye umuhamagaro wanjye umurimo nawuhaye nahawe simufate ngo nkubike ngushire ahantu ahubwo muri ibi bihe ngakomeza gukwera Imana kumenya gukwera Imana mu gihe ufite muri uko ibihe bimeze ugakwera Imana muri ibyo bihe kandi uko ubitekereza uko bishaka Imana izaguhishurira nabigenza gute uyu munsi ntabwo turi guhura ntabwo turi kujya gusura abantu ushobora gusanga we wajya gusura abantu ugasengera abarwayi wafashaga mu buryo butandukanye ariko uyu munsi wa nubwo ibyo utakwasha kubikora uramutse wibajije kuri iyo mpano yawe ntabwo uyu munsi Imana yihaye konje Imana ntabwo yihaye pause ahubwo ugakeneye guhishurirwa ni gute mu bihe nk'ibi ngibi Imana ishaka ko nkomeza gukorera Imana Yesu ashimwe cyane ikindi nuko ibaza ngo nibiki turi kwigira kuri ibi bihe nibiki turi kwiga kandi aya masomo turi kwiga yadufasha iki amasomo turi kwiga uyu munsi wa none yadufasha iki nibiki uri kwiga muri ibi bihe ubasha kumenya ko hari aho hari ibyo utakoze mu buryo uri gukora hari icyo twabonye mu minsi ishize y'uburyo usanga tutitaye kwigisha ababyeyi uburyo kibwo kwigisha abana babo ijambo ry'Imana ahubwo bagakomeza kujya mu muco kumva ko bakwiye kubazana mu gusengera ko bigishije ijambo ry'Imana ko arabari mu gishije ryo ku cyumweru bazabica ijambo ry'Imana ubuhage rw'ababyeyi ugatakaga kuko bumva ko hari abandi babishinzwe bazabikora ariko se uyu munsi wa none ko batari kubasanga ku gusengero uyu munsi twakora iki muri ibi bihe kugira ngo ababyeyi bongere bamenye uburyo babigenza uburyo babikora kuko hari numvo yabikora ko ugasanga ntigeze atozwa abana bakigishwa iki kuko nawe ntiyabyigishijwe nawe ntiyabihawe akagira n'uwo mutima ariko ntigeze abyigishwa ndashaka kuvuga ko ni byiza kwibaza ngo nihe twagize intege nkeya ni gute twabikosora ariko none iki gihe cy'umunsi wa none ni gute twakomeza kugikoreramo ikindi ni ukwibaza ngo ese ni gute twakomeza gukoresha neza italanto twahawe how can we best serve use our talents in this season muri uyu muyaguhaye mu bihe nk'ibi ngibi bidasanzwe ese ni gute twakomeza gukorera Imana ni gute twakomeza gukoresha impano twahawe italanto twahawe ntituzicukure ngo tuzibike ntuyihishe ntumve ko nyine byagiyeho pause ndabatangariza yuko nta pause ihari mu gukorera Imana nta pause ihari mu gukurikira Yesu nta pause ihari mu kwera imbuto nta pause ihari mu kuba umwigishwa wa Yesu nta pause Yesu yashizeho nta konje Imana yatanze ni umuyaga uhari ariko dukwiye kwibaza ngo mu muyaga nk'uyu ni gute dukwiye gukorera Imana kugira ngo rero ushobore gukorera Imana mu gihe nk'iki hari umuyaga ni uko ukora amaso ku muyaga uyu muyaga waba n'ibindi bintu bitandukanye biri mu buzima bwawe bikubuza gukorera Imana amasuko yakuga kuri ibyo none ukayahanga kuri Yesu ukayahanga kuri Yesu ukamusenga ukamwegera muri mugira avuze ngo nutumbira Yesu uzaba nkawe uzasa nkawe bose bazamenya ko ubana nawe haleluya Imana yacu dufashe cyane kugira ngo ibihe nk'ibi bikomeze kutubera ibihe byo gukomeza gukorera Imana bene data bakundwa muri Kristo Yesu bakoze b'Imana mu byiciro bitandukanye murimo uyu mugoroba ndabasaba ndabakangurira ndabasengera nanjye nisengera ngo tumenye ko iki si gihe cya pause si gihe cyo guhagarika ahubwo ni gihe cyo gukomeza gutumbira Yesu no gukomeza kumusaba guhishurirwa uburyo kibyo yaduhaye twakomeza kubimukoreshereza kandi uko tuzakomeza gutumbira Yesu azatuyobora azatugira inama yuko twabigenza ese baho umugisha ka dusoze dusenga Imana muri imbyaravuze ngo utuvubire imvura
Imana ikomeze tuvubire iyi mvura igwe muri twebwe ibe mu buzima bwacu. Haleluya. Mana tugushimiye uyu mwanya uduhaye kongera gutekereza kuba duhamagaye kugira ngo tugukorere kandi ko nta giye gikwiye kuba kiriho cyo kumva tubisubitse tubihagaritse ahubwo wifuza ko igihe cyari cyose tuba turi mu murimo wawe twahura n'ibihe bitandukanye muri mu byavuze ngo nyura mu misozi nyura mu mataba hose ni kwarushya umutima byashoboka ko aho umuntu yanyura none hatandukanye naho yanyuze mu bihe bishize ibyo twahura nabyo uyu munsi bitandukanye n'ibyo twahuye nabyo mu bihe bishize kandi satani ntabwo azagira konje yo kuzana ibyaducogoza n'ibyaduca intege n'ibyatubuza gukorera imana ariko igihe cyose urahari kugira ngo tubere igisubizo tubere umuyobozi utubere umukiza utubere umutabazi niyo mpamvu dusenze kugira ukomeze kutuyobora mu bihe nk'ibi he kugira n'umwe wabuzwa n'ibi gukomeza kugukiranukira gukomeza gukorera imana gukomeza kwera imbuto zikwiriye gukomeza kureka ibyaha gukomeza kurwana intambara nziza kuko udushoboza ni wowe udushoboza gukiranuka ni wowe udushoboza gukorera imana kuko gukorera imana ni wowe niyo mpamvu usenge umuntu wawe wese wahamagaye ukamuha impano iyo ari yo yose igihe iki n'iki wayiryamishije wayisubitse kuko atekereza ko atari cyo gihe wongera umugendero mwihishurire kugira ngo yumve ko ngiye kumuhamagara kugukorera iminsi yose data twakoze kuko umwami wacu kuba n'umukiza utanga umugisha ku muntu wawe wese ni mu izina rya Yesu mbisabye urakoze amen amen Yesu abaho umugisha mwese kandi mukomeze mufashwe n'Imana muri ibihe murakoze.